nitwa Dr. Charles Mugisha, nkabandi Vice President wa Peace Plan, President wacu ni Archbishop Mbanda, Archbishop wa Anglican Church. Ntabwo yashoboye kuba hari, yagiye mu rugendo, ariko nkaba nanjye mboneyeho umugisha wo kubakira kuri iki gikorwa cyo gushimira Imana mu Rwanda. Mbere namwe ndashaka gushimira yuko mbabonye mwese hano, ndabona mwese musa neza kandi muri mu cyumba cyiza. Ni ikintu cyo gushimira Imana rwose. Iyo winjiye muri iki cyumba ukakireba ukabona naho twavuye n'uko twasaga mu kanya, n'icyumba gusa n'amatara n'ameza n'abantu bose bahari na kamera zimufite, byose bidutera ishimwe ku Mana yacu. Iki gikorwa cyo gushima Imana ni igikorwa ngarukamwaka. Hari igihe tutakigize, ariko ubu ngubu twongeye kugitangira buri mwaka. Kikaba gitegurwa na Peace Plan. Peace Plan ni ihuriro n'izindi forums mu gihugu zihuriramo, tukaba twahahurira tukungurana ibitekerezo, tugakora umurimo w'Imana, cyane cyane iki gihe turimo umurimo wo gushimira Imana. Tukaba hamwe twafatanya kuzana hamwe amatorero yose mu Rwanda, igihugu cyose, abantu bose, abaturarwanda bose, kuba twashimira Imana kuko Imana yacu yadukoreye ibitangaje byinshi cyane. Cyane cyane gushima k'uyu mwaka gufite n'ikindi kirenzeho, ko turimo turashimira Imana n'imyaka 30 Imana ibohoye igihugu cyacu, Imana itubohoye. Mwese muzi aho twavuye, hari habi cyane. Ndibuka nk'umusore ninjira muri uyu mujyi wari ubabaje, ubu cyari kibabaje, ahantu hose hari umwijima, ntago bagiraga ibyiringiro. Twajyaga dutaha saa 12, saa 11 za nimugoroba tugataha mu ngo zacu. Ubu dusigaye tugenda bugaca tugacesha. Imana yadukoreye ibintu byiza. Abana bacu ntabwo bagiraga amashuri yo kwigamo yarabonetse, ntabwo twagiraga aho turara rwose. Jyewe bwa mbere nza mu mujyi, ntabwo nari nzi naho ndi burare iryo joro rya mbere. Imana yadukoreye ibintu bitangaje. Imana yaduhaye amahoro muri iki gihugu cyacu cyose, ku mipaka yose hari amahoro. Imana yacu yadukoreye ibitangaza. Kera iyo wavaga mu Rwanda ukajya ahantu ukavuga ko uri umunyarwanda, abantu baragutinyaga. Ubu ngubu iyo uvuze ko uri umunyarwanda barakwegera, bagashaka kukubaza u Rwanda ibyo mwakoze, aho mugeze, amahoro mufite. Igihugu cyacu ni igitangaza. It's a miracle. Ni igitangaza kitari cyashobora kubaho no mu bindi bihugu byanyuze mu bihe bisa nk'ibyo twanyuzemo. So rero nk'abakozi b'Imana n'abakristu n'igihugu, duteguye igiterane kinini cyane muri iyi stade. Stade yicaza abantu 45,000. Turashaka kubona 45,000 twese duhuriramo hano gushimira Imana. Kandi gushimira Imana ni umuco mwiza cyane, kuko ni umuco udufasha ko tutibagirwa iby'Imana yadukoreye, ariko ni umuco udufasha no kongera kugira intumbero z'ibindi Imana idufitiye imbere. Niyo Rwanda shima. Turabakiriye kuri Rwanda shima kuva uyu munsi n'iki cyumweru cyose no ku cyumweru rwose. Muzahabe kandi mudufashe mujye gutumira abanyarwanda bose, dufatanye dushimira Imana. Iyi ni Rwanda shima y'amatorero yose mu Rwanda. So turimo turashimira Imana ibikorwa twese twakoze. Anglikani yakoze ibikorwa, African New Life yakoze ibikorwa, ADEPR yakoze ibikorwa, amatorero atandukanye yakoze ibikorwa. Iki ni igihe hamwe twese twashimira Imana ibyakozwe. Nko muri African New Life tumaze imyaka 24 dukora ibikorwa bihindura ubuzima bw'abana,
igahindura n'ubuzima bwa community dutuyemo tubigisha Yesu ariko tukabigisha n'ubuzima busanzwe turihiriye nk'abana barenze ku 16,000 children ubu ngubu ngira nkasigayemo nk'ibihumbi 12,000 bari muri process bize kuva mu mwaka wa mbere barangiza high school bajya no muri kaminuza ngira ngo ubu ngubu aho mvugira abari muri kaminuza ni nk'igihumbi mu makaminuza atandukanye mu gihugu cyose uzasanga graduates b'abanyarwanda b'abanyeshuri bacu muri Air Force barimo uzabasanga muri police nujya mu ivuriro na Nyamagabe uzasanga hari umunyeshuri wacu w'umuganga uhakora umunansi kuko twebwe iwacu twibanze cyane ko twakwigisha abantu no kugera muri kaminuza ntabwo twigeze dukora ya umushinga wacu cyangwa imirimo yacu twageragezaga abana bose bashoboye kurenga umwaka wa gatandatu wa secondaire twabohereza mwuga cyangwa tubakoheza muri kaminuza wero dufite umusaruro munini cyane mu mavuriro mu banks muri no muri migration wahagira ugasanga hari umunyeshuri wize iwacu mu gihugu cyose twibanje twasize imbaraga cyane mu buyobozi mu kwigisha dufite amashuri yacu tuyoboye ariko dufite n'ayandi mashuri dufatanyije na leta ngira ngo ku mwaka tugabura millions za meals food iyi gahunda yo kugabura ibyo kurya ku ishuri twebwe twayitangiye nk'imyaka 20 kera abanyeshuri bacu hose aho biga turagabura twaragabuye kera kandi dukomeje kugabura ko twemera yuko an empty stomach doesn't have ears to hear the gospel okay ukuyeho no kumva imibare nivuga butumwa ntabwo waryumva ufite inzara munda urumva rero ni ibintu biri bisobanutse rero ugeze kubitangaza Imana ikora ibitangaza kandi Imana izakomeza gukora ibitangaza kandi Imana yacu ni igitangaza urabona icyo iyo tujya gukora development ukajya guhinga n'isuka yawe urahinga ugatera imbuto n'amaboko yawe ariko ibuka yuko n'imbaraga iduha imvura iriya mvura tubona buri mwaka ni igitangaza buriya nuko ibitangaza bamwe babisizemo ibintu bimwe bidasobanutse nk'umuntu akarwara bakamubwira ngo ntuge kwa muganga tegereza igitangaza kibagirwa yuko na Luke muri Bibiliya nawe yari umudokteri yavuraga abarwayi kandi akabasengera twebwe iwacu twatangiye n'ivuriro dufite imwe ku mavuriro meza Dream Medical Hospital turabaga turasenga fakti yuje ku ivuriro ryacu imvugo yacu ivuga yuko where faith and science meets winjiye mu ivuriro ryacu kwizera Imana kikiza kandi na science Imana itanga n'ubwenge bituruka ku Mana kandi ifite ivuriro so abakristo bakomeje gukora ibintu bihuje ivugabutumwa n'iterambere ry'igihugu just uyivuze akazi mfite abakozi bose mfite abaganga mfite abarimu mfite abaccountants mfite abubaka ngira ngo just muri district ya Kicukiro gusa hano aho dukorera dufite nk'abakozi 300 bishyura imisoro ya leta bakishyura ke sociale buri kwezi mfite abakozi Nyamagabe mfite abakozi Butare dufite abakozi Kayonza dufite abakozi Kageyo dufite abakozi Nyamirama dufite abakozi Nyagatare dufite abakozi Rubavu dufite abakozi rwose basobanutse abanyeshuri bava muri kaminuza benshi twabahaye akazi kandi barakora akazi professionally bakazana umusaruro mu ngo zabo bakazana umusaruro mu kuri leta twishyura rwose ke sociale neza cyane na revenue authority vuye iwacu nk'amezi atatarangiye kureba ko tubikora neza isanga rwose twarishiye imisoro yose neza yuzuye 100% iduha n'urwandiko rwerekana ko twishyuye bivuga ko we are participating in the development of the nation as churches and as communities what happens is a few people
baba bivuga neza mu kinyarwanda ariko mushimiye ni imana cyare mwajyaga muza kunkorera interview nkavuga icyongereza gusa ni kinyarwanda maze kukimenya mushimiye icyo nacyo ni ikintu cyo gushimira imana kuba navuga ikinyarwanda kumara iminota 30 ariko urabona hari abantu bakeya badasobanutse bafite imyumvire iri twisted kandi abo bantu bahoraho no mu gihe cya Yesu bari bahari bakunda kuzarwanya Paul yarwanye n'imyaka myinshi cyane n'abantu bagira akantu ka shitani mutwe wabo bakavangira umurimo w'Imana bahozeho kandi ntago bakunda kuba benshi babakeya Yesu we yagiraga umwe agiraga Judas Iscariote umwe ni wamuzaniye ibibazo mu bantu 12 Yesu yagira kumwe ubwo twebwe rwose muri miliyoni zingahe dufitemo bangahe benshi so niko kabaze gusa ariko ibyo bikorwa turabifite kandi tugiye gushimira Imana ibyo yadukoreye kandi bifatika.